inshuti zacu urakoze mwakoze imana bamukisha mwe bari kudutahira ubukwe naravuga byinshi enda gutegutsa reka baze nakire mwesige wangurishije hano hari ijambo enda kuvuga inota umwe Imana ishimwe cyane nashima ntanga abazayire b'umwoyo abazayire b'itu abuye kutahira ubugenyi abasigaza bari aha mwe bari kwijaha kujurira ibyo ntanga kurira imbago nishima ntanga abo bugenyi bwo izuba mugabo n'umunyamusha ababo mwene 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 mugabo n'umunyamusha ndesha bwo mushabire abasigaza bari kugenda ngatuyire ngiye mu mvito y'ibiri muri bankebi mugenda ni mu mutuya ngiye mu mwarire mu mvito y'ibiri mwese maranga abamuga bo ngiye mu nyumya buke akajya tar kumanya yashanga na bere ndi yasha bo mwanya mu mvuzo mwanya kandi katubura kutura ngiye no kubona mwanya ubiri ndakuzaba ari mezi yero no mutora gura gwen wo gona akobangana atungiye huguza ngabo yanyutura ku mwana yara yanyeshigereza Nanga mmetunga kwato kuna mwanya kalinyera kugenda nyera mu mvura kuno. Ngabo yide bagabo byo kunirira nko buki. Ya kwata nyo kumuze yire. Mugabo yire mushi. Nimo mutimanya mu kumuya ha mu nyumya musha abazire ku mwana ko ababo mwe. Mu musha rejo. Ngabo yaye unda ibintu zakoro. Mwe ni mugabo. Akiri kushaba yinda gamba gabo yingi. Patorana. Yo yite na kwerza. Ni nyera cyakusafika urumo ngande. Mutaji wawe meta kama yekuru wa yawe kureka ni rahamu mwe bono kola kongi ya kije kuchona ungambe ni mpyamo mpyamo kwa ligi pass peter pass ni kila ari ya kusafi kujirote mwana anga yo mtu ajavu emimtia emunyo moja emindu emstamle wat nabe kubango rafte mungaru hawibwa haka ya kichori kani mkama zima zima koze fite mshichi wanje gose yaraze ariko ari inka ananiranye aho ngaho kandi afite inka ni umwana mwiza cyane namusaba kujya ngaze ayireke guhitahana ntangiye kwishuba mbere ayizi arazizi umuryango warawuze batanga abana baremera harabatse umugabo yenda kumara nk'inka gusa umunsi nzajya mora nkuhereza inka ndabashimiye mwese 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 abadutahiye ubukwe imana ibahereze umugisha mugabo muhaye twa mbabazi Sharon ni ufite iduka ry'imyenda myiza hariya cyuka mu bintu atajya akora ni ukuguriza keretse uguze nk'itatu kwishyuraho ibiri Sharon urakoze afite boutique nini cyuka hariya aragurisha imyenda myiza cyane kare n'inkweto nziza cyane ni ukuze kunyambika so uzajye mumuhagira imana izajye ibaho umugisha haleluya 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 yabashuje mwese mu izina rya Yesu sindi butera haleluya cyane nka mushumba yaziteye simwigana ariko haleluya zikunze kumfasha rimwe nari mu ishuri ngore ngiye gukurikiza mu cyo cya kane turi muri rumu dukunze gusomeramo numva ijwi rirambwira turimo abana benshi cyane ijwi rirambwira ngo haguruka ujye imbere hariya utere haleluya ibintu biranshobera uko bidashoboka kuko wajya gutegwa no kuvuga barakwirukanaga ndavuga ibintu ndabitangiriraye ariko mbira umwana umwe umurokore narebagamo ndavuga wamfashijwanira haleluya aranyitegereza kuva hejuru paka hasi aje avuga ngo uyiterere uri umusazi ni ukuri ushobora kuba uri umusazi wamugane sinamurenganya ariko rero kuko cyari kindimo kandi ijwi ryarivugiye muri njyewe ndingumamo ndahaguruka njya imbere ntera haleluya iragenda uzi kutararirwa nijoro rero urayitera ukutera umugu ukumva karagiye ndabishimira imana uwo munsi kuko nayiteye iyo nayitera agira ngo usize ariko ndabishimira imana rero havutse ubuhamya bwinshi abana baravuga ngo nari mfite ikintu hano kiragiye nari mutwaryaga be havuga ubuhamya bwinshi dushimira imana nabyo rero haleluya zirangurira cyane ariko iyo uyu munsi nibutsinze kuko imana ni ikimurimo sindi butinde amagambo yenda gushima abantu bane gusa
asigaye bigori tade rero uwa mbere na mbere ndashima data umukecuru wanjye kuko babyaye ngari ibintu byiza nk'ibi Imana ifashe narira nanjye ndashima Imana nk'umushumba wanjye nangugirira ariko mwabonye aho bikomoka rero ndabashimira bambi n'ababyeyi beza cyane nubwo namubonye nkareba ibyiza bye nkabura ibyiza nanjye nkamwitura ibindi ariko ndamushima kuko yansize kuri iyi si nkaba ndeba abantu beza nkamwe kandi nkaba mfite na mushiki wanjye uyu nguyu nkunda n'uyu so ndamushimira Imana cyane ahari yumve kumushimiye umukecuru wanjye we ndamufite turacyari hamwe ibyiza n'ibi mu izina rya Yesu bibi ibyiza tuzabisagirana gusa hanyuma rero narajya kure reka mbanze mpamagare barumuna banjye bose bo bari bazi barumuna banjye bugingo muze mukoresha ubwira nshimiye bose muze n'abana ba kazungu muze abahari minota mike Alex uri he praise uri he na beyeye muze kare muhindukire turabashaka kubareba inaha ujye hano murebe hano aho muraho urakoze uyu nguyu ni murumuna wanjye woshe ko tuvukana neza na mushiki wanjye uyu nguyu turi batatu woshe ko yasize ikindi kagabo yavuze ngo aguhaye inka nava ku ishuri uzajya uyakira undi ari hehe oke aba ngaba ni abamuzehe gasana leta gasana nuko nari batatu mbese abamushimira umusaza wanjye apfuye umukecuru wanjye akiri muto akiri imboko rero wibare kugenda ukanshakira barumuna banjye nkawe ni ukuri ndagushimiye mwongereho amashyi aho hari point ikomeye aho nari mfite mushiki wanjye umwe mfite murumuna wanjye umwe mbese ndagushimiye wibare kunshakira barumuna banjye nkawe kuri Imana iguha umugisha turi hamwe kandi icyo nshimira Imana nanone kuko yagiye mu muryango mwiza ntago bamvuna n'uko umuzehe yabivuze n'uko bimeze ndabishimira Imana nabyo ariko yakagiye ugasanga nayo n'imvune ndayifite ariko n'ukuntu babivuze n'uko bimeze barabigisha babayeho neza mu by'ukuri ndabishimira Imana mwibare mwigatire abangaba babiri naba data wacu witwa Kazungu yarapfuye nawe bamuhambye kwa muzehe Edward uyu nguyu benshi simumuzi garukana ntabwo mumuzi umuryango wacu abamuzi ni bake ise yagiye gupfa atamuzanye ariko naje ndi Kampala naje kumukurikirana cyane musanga yakoreraga ndamumenye none nguyu nawe wabaye mugabo nguyu bamwita Alex ni uwa Kazungu uyu nguyu ni murumuna we n'abandi babiri ntabwo bahari mwigarukire uyu nguyu ni wa mushumba Karenge na karumuna ke sinzi iyo kagiye niwe bashiki banjye nkasigaranye hari n'abandi ba Paturika haje kubwa hari aho ngaho nabushyija abana ba Paturika Karasanya araza kuvuga muraza kumureba ariwe mukuru wa Pastor Karege okay murakoze mwari wa mugisha aba nashimiraga ababyeyi banjye murakoze Imana wa mugisha aba kabiri ndashimira abantu umuntu wowe wese wateye intambwe ukaza hano muri urugo rwacu Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mu by'ukuri data yanezerewe atari washwa ahubwo data yo mu ijuru kuko Bibiliya iravuga ngo ni wese w'impfubyi ni ukuri yanezerewe kandi yanezerewe ni ukuri namwe arabanezeza amina
data yanezerewe namwe uwaje hano nukuri muraza kugaruka mwanezerewe so ndabashimiye muri make abantu benshi pasta yabavuze abibane badutwerereye abikibina cyacu inshuti zose sije bagarukemo ariko imana ibahe umugisha umuntu wa gatatu nashimira pasta Nizima umudamu ushobora kandi ndagushimiye kuba nsize abantu beza pasta Nizima nagiyeyo yo 2014 none natangiye sinya wano n'ukuntu ubutayu buvuga koze kubutanga mu buhamya yari igihe cyageze kirakomera ajya mu cyaki aratubwira ngo tujye mu gisoro niho nagiriye kwa basore niho yabisobanura ariko nabanje kwa pasta Nizima niza kugaruka nanone haje nk'umwaka umwe ndagaruka ngumana nawe gusitanuwe mushumba Nizima ndamushimira ibintu nka bitatu icya mbere yanyigishije kubana n'abantu agisha kubana n'abantu agisha ubumuntu ndakimushimira cyane nicyo kigejeje n'ahundi icya kabiri icyo sinibukitindeho cyane ariko mwumve mucyumvishije yagishije kubana n'abantu neza umuntu n'umuhemukire wamukuraga ukagasubiza yaguheza nawe ukamuhereza ibyinshi biri muri iryo jambo ariko mwumve kuya yanabaye icya kabiri ndamushimira yuko yagishije gutinya icyaha icyaha iyo ubonye ndakitinya cyane cyane ndakimushimiye kandi ntabwo ndamubwira ibi bintu ariko ndakimushimiye wangije gutinya icyaha gusa n'ubu twabane n'ubu cyane ndakinyirebera hirya ndakihunga ndakimushimiye icya gatatu ndamushimiye yuko yambereye nk'abashwa ntacyo ndaburana ntacyo ndifuza ndi hamwe nawe harimo abantu hano ibi byo muri nkora si ukuvuga ngo ndakora cyane kurusha abandi ariko ni ukubana neza n'abantu abantu bose nabasizwe na pasta ne ndagenda nkiturira umuntu nkamukuraho nka miliyoni eshanu mbonye nk'ahika nk'imwe iyo bagurisha cyangwa mbonye nka business ishaka kugakora nkamukuraho izo sene nkaza nkagura ka kantu narangiza nkarwana nishyura wa muntu ariko izo sene kujya kuzikurayo pasta niwo mbera mwema niwo baziha ntabwo baziha ngewe icyo kintu nakimushimiye kuba mfite ibi bintu niwe so ndakimushimiye ntabwo ndi butinde niyo mpamvu bimwe mbikata ariko mwumve ko so gusita kuri ibi byose si njye si imbaraga si ugukora kurusha abandi ahubwo ni abantu muri mwe nshaka gusimira gushimira abantu barimo samu abantu jeni mbuka didasi murerwa w'umureba watimbye ibintu yanywereye isene nyinshi nshaka gushima harimo abantu beza cyane bamfashije bonza agakuraho isene miliyoni ebyiri eshatu nkaza agakemura ikibazo cyanjye asigaye ngasigara inyuma ndwara no kwishyura ba bantu nuko mbayeho ariko si ukuvuga ngo ndakora cyane nabona 50 nkamwishyura nabona miliyoni ariko ndabashimiye kuko banyihanganira imana izi umujuru izajya ibaha umugisha ibibuke so bene data nuko mbayeho ariko si ukuvuga ngo ndakora cyane ariko ni abantu beza bari mu mugumu imana umujuru izajya ibaha umugisha n'ukuntu yabivuze sinibugarukemo sinibugarukemo nararokotse muzeyi tarase nararokotse ibyo gushaka isene narabiretse ngerageza ibyo bintu byose zari isene bavuga ngo turazoza ziveho sitampu tuzigabane ariko binewe ibyo mvuyeyo ariko mu by'ukuri nararokotse nabonye ibintu byihutirwaho ako kanya ibintu byose ni step by step naragarutse ariko najyaga kubijyamo pasta kambuza niyo mpamvu namwishishaga nimbumbwire nabona isene navuga naza kuyipfiriza naza kuyipfiriza nangaza ikindi ariko ni ukuri akomeza kumugura nyine nuko nababwiye ariko nararokotse ibintu biragenda step by step kandi icyo gihe ubwo nabikoraga na kimwe nari mfite ariko mbivuyeho ubungubu ndareba hari imana intwara so ndabishimiye mushumba Nizima Imana igumishe niyo mpamvu bambaje umuntu wo guha inka
Nini yone daga kugo, hariko na shimira mzei, ifazi manu kumishabibari kumera, mshumba wanje, inga, urakoze. Teni, nina kushimira mcharawe, ibyo byose bitaraba nyiva mwishuri, nakundaga gukora cyane, niyo mpamvu navuye mwishuri, niga gategereze, mbuye munsi mbanijije umutwaro, ibiri mbagisize kuri account. Nuko nagiye kurangiza iya kane, sinjye warose nyirangiza. Ndaza, ariko ubwo bwo bikora, nta n'ijana afite. Ndagije naze nitura mu rugo rwa pasi. Rero umugore we ni umuntu uca bugufi. Nakubwira rero ngo ndeba ndashaka gukora ariko na NFT. Kandi hano 14 umuntu hashyize mobile money yakora. Yakora na nimwirimo. Mu by'ukuri umugore w'Imana afata miliyoni. Ndabyibuka. Niba yarayikuye ni wabo. Ariza no. Ndabwira ndaza kwishyura. Ndaza gukora nkwishyura buru. Umugore w'Imana nibwo bwa mbere nibwo nari ifashe miliyoni. Arayimereza kuri njye va mu ishuri ubu najya gafata 30 ngakinisha kwaho niga ngagaruka ku ishuri ngagaruka ariko ngarutse nageze umugore yafata miliyoni arayimereza abacu 14 banjurira nari ifite mobile money aho mwarayibonye nabeshye cyangwa mwana kwizera nabo bikampana bityo ariko mu byukuri capital ya mbere no gusita kuri ibyo no kujya muri ibyo bintu by'amafaranga ufite nka miliyoni ebyiri ariko capital nayikuye kuri uwo mukozi w'Imana cyara pastor rero murumva ko ari abantu beza mwambira abashyi mu by'ukuri si ntibavugeho cyane kuko ineza yabo ntabwo wayirondora benshi murabashimira muzi ibyiza bakora amase njye w'ubana nabo muzi arakubwiye ngo ndara arara hano ngo arara hano urumva ibyiza byose ndabyo bimusobanura mbaho murabireba mbayeho neza mu by'ukuri iyo myaka yose mbayeho nawe sinareba yandakariye abavugaga ngo mushiha nangwa sidahureba iyo ugirira abandi ahubwo mu byukuri ndagushimiye pastor kubera kumbera washwata ari hari abantu batatu mwana guhumugisha ari abantu batatu so ndabaretse mwebwe sindi butinde ndagira gushimira umuntu wa kane ariho nababwiye ariwe mushumba karege yibare kutukunda yibare kudutekerezaho n'umudamwe pastor Jenny imana yo mwijuri bahumugisha n'ukuri mwarakoze kudukunda mwibare kandi mu byukuri data wo mu ijuru arabareba kandi azabitura mushumba siri buvugaho cyane ni umubyeyi wanjye ibyiza turabisangirana nawe arabizi n'inka irahari hano siri buvugaho cyane kuko turatihamo Jenny mu byukuri wibare kuba mukadata wacu mwiza ukadukunda arasanyigira imbere ugategesha mbabazi imana yo mu ijuru umugisha ngarutse mu cyenda nasanze njye nafite irwariro bigira imbere abantu batatu afite irwariro icyo gihe najyaga mu cya karindwi seyo akaguma asiga mu irwariro akajya muri crusade z'interane n'ibintu nk'ibyo aho ngaho nagira kumenya experience y'umushaho kandi n'umushaho rero umuntu uri mu nyarwanda ndagushimiye ubu ngubu iyo sitimu irwariro rigera cyahari mba ni professor doctor ni mba ni full doctor ariko byageze aho ubwo umuhamagaro ngira ngo uruta cyane irwariro ariko yarabikundaga cyane yarabikundaga so siri butine cyane by'ukuri mushuba Jenny ndakwizeza yuko rya rwariro rizaga mu izina rya Yesu uyu mwaka utararagera then mbabazi bagenzi umuryango dushyigiye